munsi nigeze mbona nishimye, kuko igihe cyo kwishima cyari icyo ngicyo. Urumva iyo umwana agejeje mu myaka 5 ashaka kubona mu papa iki abo gukora, nkamubaza ibyo ngibyo akambwira ibyo, noneho nagera ku myaka 14 umuntu aba atangiye kuba urubyiruko, ukarwara ukagwira muri ubwo buzima n'iki. Na nyuma ntabwo wigeze wishima? N'ubu ngubu biragoye kubera ko n'abantu tubana. Ndagusuje kandi ngo ahe ikaze uwo dukurikiye ku biganiro bya Isimbi TV nk'uko bisanzwe. Nizere ko mumeze neza aho muri hatandukanye ku isi. Tugiye kubagezaho ikiganiro nanone gisanzwe nk'uko dusanzwe tuganiriza abantu mu buzima bwabo bwa buri munsi, bakadusharinga ibyo banyuzemo, ubuzima bwabo, kugira ngo bigire abo bifasha nabo ubwabo batanga ubuhamya, cyangwa se abavuga ku buzima bwabo bibafashe, babohoke ku mutima ndetse banasangize abandi amasomo y'ibyo banyuzemo. Niyo mpamvu ngiye kuganira n'uyu musore. Umeze neza? Yego, meze neza. Utuje cyane? Ni ibisanzwe. Ndabona wifubitse, wagombye kuba ushyushye. Nuko naje nyine mu gitondo hariho ikintu kimeze nk'imbeho, ndavuga reka kiremo agapira nzi imbeho itanyica. Yego. Witwa nde? Urabwira abantu imyirondoro yawe, amazina, kugira ngo muze kuganira bakubaza. Amazina nitwa Kwibuka Daniel, ndi umusore w'imyaka 26, nkaba nkiri ingaragu, nkaba niga mu mwaka wa 2 wa kaminuza, ishami ry'itangazamakuru muri Seki Kabgayi, nkaba ndi umwana wa 6 mu muryango, nkaba inangiye bucura mu rugo. Yego. Yes, mwabyumvise, yitwa Kwibuka Daniel nkuko yabivuze. Yababwiye ukuntu mu muryango bimeze, ariko naho tubwiye ngo ni hehe abantu bumve, cyangwa se abo muturanye cyangwa mutuye mu gace kamwe babe bakwibuka kuko nka kwibuka. Mu rugo ni mu karere ka Muhanga. Hehe neza? Mu karere ka Muhanga, ubu ntuye Gahogo, ariko ku ivuko naho bita mu murenge wa Shyogwe, mu kagari Kambare, umudugudu wa Rugurizo, ahantu bita ku Rucuncu. Niba mujya mwumva amateka y'abami babiri barwanyana bita ku Rucuncu, Musinga na Rutarindwa. Naho ngaho. Aho hantu barwaniye ujya uhagera, urahabona hari iki? Ni kihe kimenyetso gihari? Njya muhagera, ndanahazi, ariko nta kimenyetso kidasanzwe gihari. Mwageze bwa mbere aho ku Rucuncu, nta kintu ashobora kubona kimwereka ko habaye habereye iyo ntambara? Uretse kubibwirwa, ubu ntacyo wabona, kiretse wenda nk'agasozi karekare kaguye ngo aha niho Musinga yaratuye, aha niho Rutanindwa yaratuye, ariko nta kindi. Yego. Doko mwebwe mutuyeho barwaniye? Yego. Yes, Daniel rero agiye kudusangiza ubuzima bwe, ibyo yanyuzemo, kugira ngo harya ngo ko impamvu ushaka kubivuga ari iyihe? Impamvu nuko numva nshaka kubohoka ku mutima no gusangiza abantu ubuhamya bwanjye, kuko muri iki gihugu hari abantu bashobora kuba barahuye n'ibibazo byinshi bitandukanye. Rero numvaga nshaka kubohoka ku mutima kugira ngo abahuye n'ibikomere nahuye nabyo, cyangwa se n'abahuye n'ibikomere birenze ibyanjye, babe babasha kubohoka. Yego. Murumva yuko Daniel ashaka kubohoka, ari n'abandi tujye tuganiriza baba bavuga bati ndashaka gusangiza mwebwe murimo murareba Isimbi TV ubuzima bwanjye kugira ngo mbohoke ku mutima numve ntekanye. Mu kuvuka kwawe, donc wabwira abantu mu ncamake ubuto bwawe uko byari bimeze, duheraho ngaho tugende tuzamuka. Nkuko nabivuze, navutse ku itariki ya 1 z'ukwa 8 1994. Navutse jenoside irimo iragenda irangira, mvuka nsanga papa yaritabye Imana. Yitabye Imana ku itariki 5 z'ukwezi kwa 5 1994. Mvuka ntamuzi. Mu kuvuka kwanjye rero bambwiye yuko impamvu yapfuye yarishwe, ariko mu kwicwa bambwiye ko ari igitero cyaje mu rugo, baramwica. Bamaze kumwica, ariko mbere yuko bamwica baraje barakomanga. Bamaze gukomanga barakingura, mama yarantwite inda y'amezi 7. Barabwira nyine
babaryamisha hasi mu rugo. Nakuze mbona hari amabuye ngo babaryamishije mu mabuye na mama nyine. Barangije mbere yo kubica papa arabwira ati njyewe munyice ariko ntimunyicire abana n'umugore. Ubwo bishe papa wawe gusa? Yego, bishe papa wanjye gusa. Mama yambwiye yuko bishe papa bamukubise amafuni 2 yo mu mutwe n'indi yo mu gatuza, ahita apfa. Barangije bamaze nko kumwica, barasohotse, bamaze gusohoka basiga bakinze. Mama nawe nyine abibonye gutyo, urumva n'iki ahita haguruka n'igihunga n'iki ahita akingiramo imbere. Noneho bageze imbere, bamaze kugenda, bageze ku irembo ngo barasakuza bavuga ati ariko ubundi twasubiye nabo tukabica. Mama we yabyumvishe ahita afata bashiki banjye 2 na mukuru wanjye, kuko nibo bari basigayeho. Abandi bana 2 bo ngo bari barapfuye mbere, bari abakobwa. Barangije abayisha munsi y'igitanda, we bamukurwana n'urugi baza kwinjira basanga yamaze gufunga, ahita anyura mu idirishya. Anyuze mu idirishya agwa inyuma, arangije ajya gutabaza abantu nyine kugira ngo baze babatabara ababwire n'ibibaye. Bagarutse basanga nyine ba bantu babuze mama, kuko rero bashakaga cyane n'abana babuze. Ariko ntekereza yuko ntago ari uko bari kubabura, ahubwo ntekereza yuko ari umugambi w'Imana ari bafiteho. Barangije birarangira baramushyingura. Mu gukura rero ndibuka ko ku myaka 5 ndabyibuka byo, ibyo ngibyo ntago ari byo bambwiye ku myaka 5. Ariko ibyo tubwiye ni mama wabikubwiye? Ibyo nibyo mama wabimbwiye. Ku myaka 5 rero, iyo umwana amaze kugira imyaka 5 aba atangiye kuzajya abona ababyeyi n'abandi bana, agatembera muri quartier. Ajya gutembera muri quartier, nkabona abandi bana bari gukina n'ababyeyi babo nkabona barimo baramagara papa mama. Noneho umunsi umwe ndibuka ndaza mbaza mama, ariko mama, ubundi ko nkubona wenyine papa yagiye hehe? Mama akambwira ati rero mwana wanjye, ati papa wawe yaragiye ntabwo azagaruka. Nka wase kubera iki yagiye? Nyine yaragiye. Noneho nkahora mushyiraho igitutu mubwira tuzajye kumureba iki, aho bigeze kwako ku myaka 6 gutyo aza kumbwira ati rero mwana wanjye papa wawe ntabwo uzamubona. Nyine yanga kumbwira ko yapfuye, arambwira ngo yaheze umwuka, tumujyana ahantu turamuryamisha. Ndavuga ati ikibazo afite ni uguhera umwuka? Avuga ngo ndabasa aramutse abonye umwuka ashobora kugaruka. Arambwira ngo yego ashobora kugaruka. Ndavuga rero niba yagaruka, kwako mu rugo nari mfite ndibuka akadenesi akaporo gatoya abana bakinaga. Ndavuga rero mfite akadenesi, reka tuzagende tukajombemo umusimari, dukuremo wa mwuka, tugende tuwushyire muri papa yongera agaruke, nanjye ngire papa nyine. Ndavuga cyangwa se umwuka wo muri ako kadenesi no mukiya ngiye nzamuhumekeramo wanjye yongera abe muzima. Ndibuka mama yakubwiye ngo iki icyo gihe? Mama nyine yabonye ari ibitekerezo bya cyana, yibutse nyine wenda n'inzira y'umusaraba banyuzemo, araturika ararira. Amaze kurira arambwira ngo ntabwo bizashoboka, kwa ko ngo yarapfuye. Mbonye arize nanjye ndarira, nyine ikiniga kiramfata ndarira. Angije ndamubwira mama humura, ni nyine kuba nta mugabo ufite ngiye ninkura humura nzakubera umugabo. Nzakubera umugabo, njya guhingira amafaranga nyakuzanire, njye nguhahira, nkugurire igitenge, nawe umere nk'abandi bana. Ako nyuma dusubiye inyuma gatoya, nkimara kuvuka ndibuka ko mama mu kuvuga kwanjye yavuze ngo izina nyita, bitewe nyine n'ukuntu nari mvutse. Angije abwira mu mushiki wanjye ngo bariho nyita amazina. Arangije babura amazina banyita. Mama kera hari ikinamico ngo yakundaga kumva yitwa Icyanzu cy'Imana,
ihita kuri televiziyo kuri radiyo Rwanda yego. Harimo umwana w'umuhungu uba witwa Kwibuka, ngo ni umwana wararusimbutse agiye kubana na nyina. Iryo zina rero niho ryavuye, avuga ati umwana wanjye kubona umubyeyi muri ubu buryo, abihuza n'ayo mateka, avuga ati kamwite Kwibuka, izina Kwibuka riva aho ngaho. Daniel ukuntu ryaje ryo yambwiye yuko mu rugo nyine bakundaga gusenga, arebye nyine n'ubuzima nakuriyemo n'iki n'uburyo navutse n'uburyo nyine ibibazo n'iki, avuga reka mwite Daniel. Daniel uzika yari umugaragu w'Imana, ariko nyine abantu bakamwanga bakamujugunya mu rwobo rw'intare, nuko Daniel ryaje. Ubwo rero narakuze ngejeje nko kugera ku myaka 12, namaze gusezeranya mama nyine ko nzamubera umugabo nkajya mwitaho n'iki. Byaje ku myaka 12 kwa ko mama wanjye tugiye mwabagaho ngaho ku cyaro Rucuncu. Yego. Mama wanjye byarenze ko bari mama, ahubwo bisa nkaho ari inshuti yanjye magara, kuko n'ubu ngubu icyo nkeneye iki cyangwa se icyo nshaka gukora, icyo ashaka gukora turabana tukicara tukajya inama. Noneho aza kunganiriza amateka y'u Rwanda iki, ambwira ukuntu nyine inkotanyi zatabaye igihugu. Ndayije namubwira mama, nagiga ngusezeranya yuko noneho nzakubera umugabo. Ubu ngubu ntabwo ari we nzabera umugabo gusa, nzabera umugabo igihugu. Ndavuga nanjye ngomba kuba inkotanyi byanze bikunze. Nanjye nzaba inkotanyi kandi nzajya mu gisirikare ngendengera abantu bafite akaga hirya no hino. Nuko arambwira nyine ni byiza, arabyishimira, nanjye ndishima, ndega nshyizeho umwete kugira ngo sinzaba umugabo mama gusa, ahubwo nzabe n'umugabo w'igihugu, cyangwa se nzabe intwari y'igihugu. Nanjye njye mvuga ngo nanjye ndi inkotanyi, ko nari maze kumva amateka y'inkotanyi, numva na amateka meza cyane. Uko waje kujya mu nkotanyi cyangwa ntabwo inzozi urazigeraho? Ntabwo izo inzozi zisa nkaho zajemo kidobya, kuko ku myaka yanjye 14 ndibuka nibwo nagiye muri secondaire. 16 ugiye muri secondaire he? Natangiriye ahantu bita groupe scolaire Marie Merci Kibeho. 2010 nari maze kugira imyaka 16. Ndagenda ngezeyo, ako nagiyeyo nari maze nari ntangiye gusa nkaho ndwara mabuke, ariko kubera ko numvaga nshaka kwiga nkize umwete, ndavuga reka ngende nige ibintu nasezeranyije mama nzabikora byanze bikunze. Ndagenda ndiga. Icyo gihe umwaka ntabwo wabaye mwiza, kuko nize ndwaye cyane, ariko umwaka urarangira usa nkaho wabaye imfabusa, kuko ndibuka yuko kuva natangira kwiga niwo mwaka numva mbereye mu mashuri, kuko icyo gihe umwanya nazanaga warutaga amanota. Nubwo nkuwa 70. Oya ntabwo nabagwa 70. Ndibuka yuko twiga turi abana 47, nacyuraga amanota 45. 45? Ubwo nyine umwanya urumva ko wabaga warusa amanota. Uwo mwaka 45 wabaye 40 na kangahe? 47. Ndibuka ko nyine uwo mwaka usa nkaho wabaye imfabusa, ariko ukirangira nibwo naje kumenya mukuru icyo ndwaye, kuko naje kurwara uburwayi busa nkaho ari amayobera, nkajya ndibwa mu nda cyane. Noneho mu rugo nyine batangira kujya bambuza, bakanjyana muri privé, bakancisha mu cyuma, bakabura indwara. Noneho nkabwira mama nti ngiye ko ndimo ndaribwa kubera iki babura indwara. Noneho aho bigeze abaganga bakaba babatureye ko no mwana rero kubera ukuntu aribwa cyane, naribwaga mu nda hano gutya mu rubavu, tereka tumuhe nyine imiti igabanya uburibwe. Bakayimpa rimwe na rimwe, bakantera n'inshinge, nkataha nkajya mu rugo. Ndibuka ko nararwaraga kugenda bikananira, ahubwo nkajya mbwira mama nti wowe mfatira igitenge unzirike mu nda, cyangwa mfatira umugozi unzirike mu nda, bikanga. Noneho nkamubwira ati rero ndabona byanga, wowe nyicara mu nda. Akambwira ati mfite ibiro byinshi, ati imbavu nshobora kuzihwanya. Biranga. Igihe waravuye ku ishuri? Yego, nari naravuye ku ishuri, ndibuka ko ari nko mu kwezi kwa 10 kwa 11 gutyo.
kuko ndibuka neza ko nari ndangije nyine uwo mwaka wa muri 2010 birangiye banjyana nyine baratangira, noneho umuganga aravuga ati rero amafaranga yo muri prive ntabwo wazayabona, amugira inama yo kujyana muri leta. Banjyana ahantu bita Ishyogwe, amatransferi bitewe n'ukuntu ari imeze, banjyana i Kabgayi. Ishyogwe hari hôpital cyangwa centre de santé. Banjyana i Kabgayi naho biranga, barangije barambwira okay tugiye guha transfert. Muribwaga mu icyo gihe? Yego. Kwa ko ndibuka ko Kabgayi banshije mu cyuma inshuro zitagira umubare. Kera ndibuka kera nkiri umwana bajya bambwira umuntu abacisha mu cyuma ngo imyaka yo kuba yibirangira cyangwa se bigende gabanuka. Ndibuka ngiye mbifata nk'atari ubu ngubu mbifata nk'atari ukuri wako nkurikije inshuro banshishije mu cyuma yaba imyaka yo kuba irangira, ntekereza yuko ngiye yanjye iba yarangiye mba naranapfuye byaribagiranye. Kabgayi barananirwa banjyana CHK naho turaza duca mu cyuma, bancisha mu mayeko, bancisha no mu bindi byuma byinshi, bakagira babura indwara. Barambwira rero uzasubira i Kabgayi bongere bagupime neza. Ntabwo babonaga ikintu urwaye? Ntabwo bakibonaga. Subira i Kabgayi, transfer nsubira i Kabgayi bakambwira ati none se baragira ngo tubigenze gute? Bakongera bakambwira wowe subira CHK. Subirayo CHK nabo bakambwira se bimeze bite, nabo bakancisha mu cyuma. Ndiwe yuko i Kabgayi bamaye transfer zigeze muri 5 ziza CHK nabo bakambwira okay wowe subira i Kabgayi. Aho bigeze i Kabgayi bavuga ati hari umuganga w'umukongomani arangije, ndibuka ko yakoranyije abaganga abwira ati uno mwana twe kureka akomeza aguma mu gihiragiro, reka dufate umwanzuro tumubage i Kabgayi. Yego. Noneho umuganga umwe ndibuka yuko byabereye ahantu gutya iruhande rwaho nari ndyamye, arimo arababwira, arangije arahabwira, noneho umuganga aravuga ati turamubaga nta ndwara tumubonamo. Arangije umuganga aravuga ati rero ushobora kuba ari appendicite. Appendicite na akanyama ko mu nda kajyamo imyanda. Bati gashobora kuba ariko kuzuye, kandi iyo kuzuye umuntu aribwa mu nda, kandi iyo batinze kumubaga gashobora gushwanyuka kakagira amaside kajyana mu nda zindi zo kagiye gashyira mu nda, umuntu akaba yapfa. Okay, bafata umwanzuro barambaga. Bakubaza batazi mu by'ukuri ikintu urwaye? Ntawe kubaye bakizi, kuko bavuga ati niba ariko nyine nitumara kugakuramo arakira. Ako mbere yo kunjyana ku iseta ndibuka ko ahantu nari njyamye muri chambre, nta hantu gutya ku gatanda kazamuye, bamaze gufata umwanzuro wo kumbaga. Ndibuka yuko muganga warimo urantera serume z'amazi igiye kuntera urushinge rw'ikinyarunteye hano gutya mu mugongo. Abantu bajya kubaga ababyeyi barabizi ko hari urushinge rwa hano gutya babatera. Agiye kuruntera ndavuga muga mbabarira, mbere yo kuntera urushinge rw'ikinya mbanze nsenge, kuko nyine nabonaga ubuzima busa nkaho burangiye. Tangije mbwira muganga ni muga reka nsenge noneho ubone kuntera ikinya. Ndibuka navuze amagambo atagera kuri 5 kuko navuze Mana ndabizi ko ujya utabara, rero ndakwinginze kugira ngo uyu mwanya hari ibintu nasezeranyije, mu wanjye. Namusezeranyije yuko nzamubera umugabo, kandi ndabizi ko hari abantu bajya ku iseta bakahagwa. Rero mbabarire simfe, ibyo nasezeranyije mama nabimukoreye. Nabisenze buhoro mu mutima, ndayije ndamubwira ngaho ntera ikinya. Nyuma
ariko mbere yo kubagwa narabanje nganira na mama nahije nabwira ndashaka kugira ngo niba mara kumbaga ikintu gihora kindya mu nda kimbuza amahoro ubwire muganga azakizirika hano ku kaboko nzajya nkiya kuko naribega cyane nzakirebe nyine nzabone yuko ari cyo kintu nyine cyandyaga hangije barakubaze baje gusanga urwaye ibiki Daniel nyuma barambaze kuko kwiseta bambaza ahantu habiri babanje kumbaga mu ruhande noneho nyuma babaga hano ubu mbaza ahantu habiri uwo munsi bakubaza ahantu habiri yego nyuma nibwo naje kubaza ndabaza basanze ari iki urwaye nyuma nibwo naje kubaza barambwira bati rero twasanze nyine arako barambwira impamvu twabaze habiri twasanze arako kanyama kagiye mu nda hano ngo babaza hano barakabura barangije bagashakira hano basatura hano barangije basanga kumiye mu nda noneho nyine bagakuramo barandoda bamaze kundoda naho kanyama bagakuyemo yego bagakuyemo ndibuka ko nyuma warakize neza icyo gihe oya ntago nsa nkaho nabyita gukira kuko nabyita koroherwa babyita koroherwa bamaze kukubaga ako kantu bagakasemo ubuzima wumvise bugarutse ntabwo wongeye kuribwa tubwire nyuma y'aho ngaho wihuse ukuntu ubuzima bwawe bwagenze ubuzima busa nkaho kwako hajemo ibyo ngibyo byabaye nkaho bikiramo bukeya hazamo noneho uburibwe bw'ibikomere kwako najyaga njya kwipfukisha iki ariko hazamo uburibwe bw'ibikomere ariko nyuma y'ibyumweru 3 mu by'ukuri byaje kugaragara ko atari bwo burwayi nari ndwaye kuko naje noneho bya bintu byandyaga hataho ibikomere byaragarutse mbere hari igihe byandyaga wenda uruhande rumwe n'urundi bikandya bikaba byandya n'umubiri wose noneho byaraje bijya mu bikomere urumva mbere niba nararwaraga nkifata gutya noneho nabura kuko nifata aho bigeze bikinya burundu byajya bindya nkipfumbata ubundi ngahekenya mu buzima bwanjye kwako ndibuka ko hari igihe nigeze kurwara birandenga naje mbabaza mama ariko mama wowe ko wambyaye tukaba turamaranye imyaka ingana gutya ubundi mu by'ukuri waba warigeze ubonaho ndi muzima ndi gukira n'abandi bana kuko numvaga ubuzima busa nkaho bwandambiye Angela arambwira ati wigeze kuba muzima nyuma noneho abantu bakajya baza mu rugo bakabwira mama ariko umwana wawe bashobora kuba baramuroze akajya gusenga noneho ndibuka ahantu twigeze kujya gusengera ku bantu bemera Imana bemera ko inavuga njye ndabyemera kuko hari ahantu twagiye gusengera umumama umwe ajya mu mwuka arangije aravuga ati kwibuka mwana wanjye ndagukijije kandi nzakugirira neza arangije uwo ngubwo icyo gihe naratashye noneho nyine aba bantu bajyaga baza mu rugo bakabwira mama ati ariko yaravuze ngo ndagukijije warakize wumvise ukize oya kigusetsa imvugo y'Imana iratangaje hari igihe Imana ikubwira ngo haye kurya wagera mu rugo ukaburara cyakubwira ngo haye amahoro mu rugo iwawe wagera mu rugo wenda ari abantu bubatse ugasanga umugabo waragukubise njye naratahaga noneho uburwayi bukikuba nk'inshuro zirenga 100 kuko ndibuka ko hari igihe yigeze kumbwira ngo ndagukijije ngeze mu rugo ndarwara njya muri koma rero iyo bansengeraga nemeza ko akenshi yabaga ari n'imyuka mibi iyo bansengeraga kenshi ubwenge bwabasaga nkaho bugiye noneho kugira ngo babone ko ndi muzima akaba hari umuntu inyuma yanjye uza kunkuba amatwi bavuga ngo iyo umuntu mukubye amatwi cyane ngarashyuha yashyuhanye n'ubwenge bukagaruka niko bavugaga hari igihe nubwo noneho babikoraga bikanga warembye narembye bisa nkaho byarangiye waje gukira guteze kwibuka nyuma
bagendaga barangira mama kwako bahaye nubwo bazaga babwira mu rugo mama bakamubwira ako waje tukamujyana mu bapfumu kwako nari nabwiye mama ibintu byose yajyaga gukora yabajaga kungisha inama kugira mama rero ntabwo nshaka kujya mu bapfumu ndetse kubera iki mwana wanjye kandi wenda ushobora gukira nkavuga ati ngewe biriya bintu bavuga ngo baca indasago ngewe ndabyanga ndabizi ko wenda biba n'imyuka mibi n'iki nkavuga ati wenda undi muti bazazana uzankiza ndibuka yuko icyo gihe nyuma yo kuzenguruka ahantu henshi batandukanye bagenda bamu umuti wa kinyarwanda iki hari umuntu kwako mu rugo mama nyine mama amafaranga yaramushizeho n'iki byose noneho nyuma ndibuka yuko hari umuntu waje kurangira mama umumama w'imusanze nawe asengera mu itorero rya ADPR twamwitaga kaka amazina y'ubu ntabwo nabasha kuyamenya neza kuko bamuhamagara kaka aje tujyanayo mu muti aransengera arambwira amanura ibintu byinshi cyane byinshi arambwira ngo uhera uwo musozi wazengurutse byose birarangiye arambwira ngo Imana iragukijije ariko nubwo igukijije ntuzigere usubira mu rugo iwanyu hari ryari hari muri 2014 umwaka ujya kurangira waje gusubira mu rugo mu cyaro cyangwa warabiretse nyuma ntabwo naje gusubira mu rugo kuko Imana yari yatubujije nahise icyo gihe narigaga nkajya mba kwa mushiki wanjye nkava kwa mushiki wanjye njya kwiga mu kiruhuko nkajya kwa mushiki wanjye nkava kwa mushiki wanjye usubira ku ishuri ubuzima nyine bugenda gutyo yego ntabwo wigeze usubira mu cyaro gusura abo mu rugo aho uvuka ntabwo nigeze nsubirayo kuko n'ubu ngubu niyo mbikinishije nkajyayo umunsi umwe abaturanyi bakabimenya cyangwa se muri quartier bakabimenya ndarwara nshobora nko kurwara nshobora nko kujyayo namarayo nk'amasaha nk'atatu nkaza nkabirwara nk'ukwezi ubwo wumva urwaye iki muri wowe ni imyuka mibi kuko nyine wumva muri wowe ari iki kikurya biragoye kuko mba numva nigeze kurwara mama arambwira ati mama nyine arambwira ngo kuva nabaho nagiye ku bise by'abana 6 byose birandya ariko nkurikije ukuntu uribwa ibyo bintu biryana kurenza igisa kuko mba numva hari ukuntu akenshi nk'iyo bije hari ukuntu urabona inshinge iyo bazigutera gutya ku mubiri ziba bimeze nk'inshinge noneho bajomba mu nyama cyangwa se bikaza bigize ukundi kuntu ariko ndaribwa cyane ni ukuvuga ko mu buzima bwawe kugira ngo utekane gusubira mu cyaro wapi ntabwo nabikinisha none kwibuka niki cyagukomerekeje mu buzima bwawe hari amateka yo kuba utaramenye papa n'uburyo yapfuyemo n'iki hari uburyo warwaye hari uburyo wakuze iyo usubije amaso inyuma wumva ari iki cyagukomerekeje umutima wawe ku buryo nyine uba wumva muri wowe ubuzima butakuryoheye nk'uko byakagombye kuba bimeze ikintu cyankomerekeje ni ibintu bisa nk'aho ari 4 cyangwa 3 icya mbere kuba naravutse mbona papa namubona icyo ni igikomere icya kabiri kuba narasezeranyije mama ko nzamubera umugabo nkaba ntari nabigeraho kandi narabimusezeranyije yego nyine rimwe na rimwe turaganira nkamubwira ibyo nzagusezeranya nzabikora ariko nyine ntawe ugena igihe nemeza yuko rimwe igihe kimwe nzamubera umugabo kandi kuko namubwiye ko rimwe hari igihe nzamwubakira inzu narangiza nkajya mugurira igitenge nyine nkamwitaho nk'uko umugabo yita ku mugore we abo nawe nabigeraho ikindi cya gatatu kuba nariyemeje ibintu nkabona mbona ntazabigeraho kuko nari narasezeranyije mama ko nzaba umusirikare kwa ko nyuma yo guhana ubwo burwayi hari umusirikare nyuma twahuye mutekereza ibibazo nagize arambwira ati rero kuba barakubaze niki ati ntabwo waba umusirikare
ati cyakoze wenda wakwera igihugu mu bundi buryo, ati ariko ntabwo waba umusirikare, ati nyine ubwo bumuga ntabwo bwakwemera kujya mu gisirikare, ati ntabwo byakwemera, icyo ni ikindi gikomere. Wenda ikindi ukuntu wakuze byo wumva mu bwana bwawe wumva wowe warakuze bikwiye wishimye nk'abandi nabyo, kuko nemeza ko nta munsi nigeze mbona nishimye, kuko igihe cyo kwishima cyari icyo ngicyo. Urumva iyo umwana agejeje mu myaka 5 ashaka kubona mu papa iki abo gukora, nkamubaza ibyo ngibyo akambwira ibyo, noneho nagera ku myaka 14 umuntu aba atangiye kuba urubyiruko, ukarwara ukagwira muri ubwo buzima n'iki, na nyuma ntabwo wigeze wishima. n'ubu ngubu biragoye kubera ko n'abantu tubana, mbana na mushiki wanjye na muramu wanjye n'abishywa banjye, bakumbona mvuga ndi guseka biba bigoye. Niki wumva muri wowe gituma udaseka muri wowe imbere, cya kindi wumva kidatuma useka, nyine ikintu gishimishije ngo kibone nawe useka? Njya guseka nkavuga ese ubundi ndasekera kuki? Abandi bana bakwira mu maboko y'ababyeyi, igihe cyo kurerwa n'ababyeyi njye ntabwo nigeze nderwa n'ababyeyi muri ubwo buzima bwo kurwara. Mama niwe nabonaga kandi nawe nkamubona mbabaye, nta wenda mu byo nabaga nifuza kuba namubwira ntabwo nigeze mbimubwira. Nyine gukwira muri ubwo buzima nibwo wumva nyine nta mpamvu yo guseka. Nkumva nta mpamvu yo guseka, kuko wumva ari iki cyagufasha muri wowe kugira ngo guseka bizaze? Wumva ari nk'iki gishoboka cyatuma ibyo ngibyo bivaho? Kuko ubuzima bwawe ku myaka 26 hari indi myinshi usigaje ku isi. Ni iki wumva cyagufasha kugira ngo umutima wawe wumve utekanye, useke, wumve nyine ufite akanyamuneza? Ni nk'iki wumva cyakorwa? Icyamfasha kuri njyewe, mba numva nagira abantu benshi nganira nabo, kuko nabo mu rugo impamvu hari ntekereza yuko nabo bashaka kunganiriza, ako nkaba nyine bakabona ntabwo nishimye, bakabona simba ishaka iki, ako ngiye mbona nk'abandi bantu bahamagara tukaganira tugaseka wenda, cyangwa se n'ubu ngubu impamvu niyemeje gutanga buno buhamya, ndagira ngo mbohoke ku mutima. Ingoma z'ibikomere nagize zise nkaho zomoka, kuko akenshi niyo ndyamye ndi njyenyine ndi mu rugo, iyo filime y'ubuzima bwanjye inza mu bwenge, kanza mu bwonko, nkabitekereza, nkumva binjemo. Ubwo rero ndamutse mbonye abantu tuganira twafashanya, kuko n'icyatumye niga umwuga w'itangazamakuru, itangazamakuru umuntu w'umunyamakuru ahura n'abantu benshi, aganira n'abantu benshi, niyo cyatumye mbijyamo, kugira ngo njye mpura n'abantu tuganire ku buzima bwabo, nanjye mbaganiriza ubwanjye, ne kumva nigunze muri ngewe. Yego, icyo nicyo kizagufasha. Hanyuma inzozi zawe ni izihe? Urateganya ko ubuzima bwawe buzagenda gute hano imbere? Inzozi zanjye, urumva inzozi nari mfite mbere zisa nkaho zo kuba wenda nawe umusigara cyangwa se nkaba inkotanyi, kwa ko njye numvaga n'ubu ngubu ndi inkotanyi y'umusive niko navuga, ariko numvaga kubi izo nzozi zo kuba wenda kuba nawe umusirikare byararangiye, ariko ubu ngubu inzozi zanjye numva kuri ngewe hari igihe kimwe kizagera nkaba umunyamakuru mwiza, kuko niwo mwuga niga, umunyamakuru mwiza w'umwuga, kandi numva isi yose izamenya, kandi izamenyera ku bintu byiza binyujije mu mwuga wanjye w'itangazamakuru. Yego. Nicyo utavuze wumva wabwira abantu, abaricyo dusorezaho Daniel? Icyo ntavuze numva twasorezaho, numva reka mbanze nshimire, kuko ndashimira kamere kuri mama wanjye, kwa kubwo buzima navuga ko ari inzira y'umusaraba nanyuzemo. Ndamushimira ko twanyuranye mu bihe bibi bitari byoroshye, kwa ko ntekereza ko mu myaka maze 26 ibihe byiza nanyuzemo ni bike cyane. Ikindi nuko nababwiye ko nawe nkagushimira ko wemeye ko tuganira, nkashimira n'abantu bazabona kino kiganiro, nkifuza ko wenda n'ubuhamya bwazagira benshi
twomora sinzi niba wenda byashoboka ndi umuntu uzifuza kuganira nanjye kwa ko nakubwiye ko nifuza abantu banganiriza impande n'impande twabaha nimero. bahe nimero yawe nta kibazo. Nimero yanjye ni 0783 45 667 58. Yego. 07 3 078 3 45 6 7 58. Iyo niyo nimero yanjye nkoresha ku mbuga nkoranyambaga. Kuri Instagram nitwa Kwibuka Official.